Ibihe byiza kuri mwe mwese mudukurikira hano kuri AFRIMEDIA TV ku makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Reka dufate uyu mwanya dushimire buri muntu wese wakoze subscribe kuri AFRIMEDIA TV. Nawe waba uhageze bwa mbere reka tugusabe gukora subscribe maze tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Reka turebe amakuru ari kuvugwa mu bitangazamakuru. Perezida Kagame mu banyacyubahiro bitabiriye irahira rya perezida wa Turkiya. Byose kuri iyi nkuru mbere ko tubigarukaho reka tubaha ikaze. Perezida Paul Kagame tariki 3 Kamena mwaka 2023 yifatanyije n'abakuru b'ibihugu n'abandi abanyacyubahiro batandukanye mu muhango wo kurahira kwa perezida wa Turkiya watangiye manda ye ya gatatu yo kuyobora icyo gihugu. Mu ijambo perezida wa Turkiya Erdogan yagejeje ku bitabiriye umuhango w'irahira rye yabanje gushimira abaturage ba Turkiya bamugiriye icyizere bakamutora ndetse bakamushyigikira mu bikorwa byo kwiyamamaza. Perezida Erdogan yashimangiye ko muri iyi manda ye ya gatatu azarushaho gushimangira umubano mwiza hagati ya Turkiya ndetse n'ibindi bihugu by'amahanga hagamijwe kubungabunga umutekano ndetse no kugarura amahoro ku isi. Yagize ati tuzateza imbere demokarasi duhereye ku baturage cyane cyane dushingiye ku bikubiye mu itegeko nshinga. Ikindi nuko muri iyi manda duteganya guteza imbere ishoramari ritanga amahirwe y'akazi muri iki gihugu. Igisumbyeho nuko tuzakomeza kwagura ubutwererane bwacu n'ibihugu by'amahanga. Nibyo nekereza ko byakungukira impande zombi. Kandi ibi nagamije ni ukugabanya ibibazo by'umutekano muke ugaragara mu bihugu bitandukanye byo ku isi. Ibi bizanadufasha kandi no kugarura amahoro by'umwihariko muri aka gace. Tariki 28 Gicurasi umwaka 2023 nibwo perezida wa Turkiya Erdogan yatsindiye manda ya gatatu mu cyiciro cya kabiri cy'amatora cyabaye, bitewe nuko mu cyiciro cya mbere nta mukandida wari wabashije kugira amajwi 50% kugira ngo atsinde. Mu ibarura ry'amajwi y'abatoye bose bangana na 89.85%. Perezida Erdogan niwe wagize ubwiganze bw'amajwi 52.16%, mu gihe mugenzi we Kemal bari bahanganye yabonye amajwi 47.84%. U Rwanda rusanzwe ari umufatanyabikorwa w'imena w'igihugu cya Turkiya mu myaka 10 ishize. Umubano w'ibihugu byombi warushijeho gutera imbere kuko mu mwaka 2013 u Rwanda rwafunguye ambasade yarwo mu murwa mukuru wa Turkiya ariwo Ankara, ndetse Turkiya nayo mu mwaka wakurikiyeho wa 2014 ifungura ambasade mu Rwanda. Mu yandi makuru, muri Gakenke abaturage bamurikiwe ikiraro cyo mu kirere cyatwaye miliyoni 147 z'amafaranga y'u Rwanda. Nyuma yo kumurikirwa ikiraro cyambukirwaho n'abanyamaguru cyo mu kirere cyubatswe mu buryo bugezweho, abaturage bo mu murenge wa Nemba mu karere ka Gakenke batangaje ko bagiye kukibyaza umusaruro bakanoza ubuhahirane bwari bwaradindijwe nuko muri ako gace batagiraga uburyo buborohereza kugendanirana. Ni ikiraro gihuza utugari tubiri harimo aka Mucaca na Gisozi.
utu tugari twombi twubatsemo ibigo by'amashuri, ibitaro, isoko. Ako gace kakaba kanyuramo umugezi ukunda kuzura cyane mu gihe cy'imvura, ku buryo kuva hamwe ujya ahandi, by'umwihariko ku bana bajya kwiga, abarwayi bajya kwivuza cyangwa abajyana umusaruro ku masoko byabagoraga. Hakabaho n'abawunyuragamo bakahagirira ibyago byo kurohama. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke Nizeyimana GMV Jean Marie Vianney avuga ko iki kiraro cyubatswe muri gahunda yo gukura abaturage mu bwigunge no kuborohereza ubuhahirane, umwe mu mihigo aka karere kiyemeje gushyira mu bikorwa uyu mwaka. Yagize ati aka karere kacyubatse ku bufatanye n'ikigo cyitwa Bridge to Prosperity. Abaturage b'utwo tugari twombi kimwe n'utundi byegeranye bagiraga inzitizi ku rujya n'uruza, aho bamwe kuva mu gace kamwe bajya ahandi ku rugendo rudasaba n'iminota 20 wasangaga bajya kuzenguruka bikaba byabatwara isaha cyangwa amasaha 2. Rero zari imbogamizi kuri bo, natwe nk'akarere byaraduhangayikishaga. Ni ikiraro cyitezweho koroshya ubuhahirane bwabo mu tugari twa Mucaca na Gisozi mu murenge wa Nemba. Yongeyeho ati kiri mu mihigo w'ibiraro 4 duteganya kubaka muri uyu mwaka, aho ubu 3 byamaze kuzura bikanamurikirwa abaturage. Ibyiza by'ibiraro nk'iki ni uko amazi y'imvura nyinshi adapfa kubyangiza uko yiboneye nk'uko bisanzwe bigenda ku bindi biraro byo ku muhanda tumenyereye. Iki rero twacyubatse muri ubu buryo mu rwego rw'ibikorwa remezo bikemura ibibazo mu buryo burambye. Nizeyimana uyobora Gakenke yasabye abaturage kugifata neza barwanya n'isuri mu misozi igikikije mu rwego rwo gukumira amazi y'imvura ashobora kucyangiza. Yanakanguriye abaturage gushyira imbaraga mu kugenzura kenshi umutekano wacyo, barinda abana bitendeka cyangwa bicunda ku byuma bishyigikijwe, dore ko hari aho usanga barabigize ingeso. Imirimo yo kucyubaka yamaze igihe cy'amezi 4, kikaba cyaratwaye amafaranga y'u Rwanda miliyoni zisaga 147. Turabashimiye mwese mudukurikira. Iyi na AFRIMEDIA TV, kora subscribe maze tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho. Just muri comment udusangize igitekerezo cyawe. Mukomeze kugira ibihe byiza.